Okay. Nafashe icyemezo cyo kujya mu muziki maze kumenya ko mfite impano. Okay. Hanyuma ngenda rwa rugendo nyine umuntu agenda atarashyikwa hashobora kubonwa. Okay. Nabifashe kera reka ndavuge nko guhera muri 2015 nibwo umuntu nibwo ntangiye kumva ko ibintu nkora nakora naririmba. Hanyuma rero ejo bundi mpura na Irene. Okay. Aravuga ati ibi bintu burya ndabona ari ibyawe kweri. Dufatanye nyine uwo mugambi noneho wo kwinjiramo neza no kuzanira abanyarwanda ibintu byose mfite. Twinjirana n'umutumirwa wacu kabisa, ndizera ko uza kuza kuryoherwa uyu munsi. Hanyuma uko biri kose n'ubwambere ugiye kumubona kuri kamera za Isango TV, Isango na muzika, ariko ndizera ko muri iyi minsi muri kumva kuko afite uburyo wenda arimo araza, afite ibyo arimo arakora. Baba salama. Salamu salamu. Umeze neza? Byatari? Naribi. Ndabona aka kantu baka bakinjiranye byatari, ariko mbere yuko nkwinjiraho neza ubutura akantu gatoya sasa dushyira abantu muri mwe duho gato ubundi musobanure neza. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking word of wisdom, let it be. And now of darkness she's sending a light of me, speaking word of wisdom, let it be. Kabisa Devi mambo amazina yawe yose mbonye yakoresha Rubangura niyo mazina yawe niyo mazina yawe ugati wa mukire w'ikigali umeze neza? Meze neza. Dushimiye kukwakira mu Isango na Muziki. Umeze sawa cyane? Nta kibazo pe. Ok muhanze indirimbo yitwa Koti Contigo. Contigo. Nabanje no kubivuga. Bivuze iki? Bivuze with you. With you. Mu rurimi Portuguese cyangwa se Portugal. Kuri mu gihe narwo uruvuga bose ntabwo ari ukuruvuga kundi ahubwo ni kwa kundi vibe. Vibe ya muri studio, iyo uri muri studio hari ukuntu ugira gutyo ukumva vibe z'ikintu ubonye ahantu ukumva kira vibinga neza cyangwa kiravugika neza mu ndirimbo. Yes, David Rubangura ninde rero ujute muri iyi minsi urimo uragaragara cyane ahantu hatandukanye. Indirimbo yawe ifite uburyo irimo iragenda nayo trending igaragara, nanjye nagize gutya kabisa ndakumenya ndavuga ntireka twereka Abanyarwanda. Dushimire umuvandimwe Emirene yakoze cyane kabisa, ni mu bantu baducarenjinze kutubwira izina ryawe cyane. Bimeze bite rero wowe ujute? Iki kibazo ukuntu kibashije gisekeje, ariko nje neza. Okay. Nje neza kuko uyu muziki nkunze kubivuga iyo ngize amahirwe nawujemo nabitekerejeho. Okay. Nafashe icyemezo ndavuga ngo okay, uyu muziki ndawushoboye, ikintu mfite cyangwa ibyo nifitemo bibereye Abanyarwanda. Okay. Nuko nje wabimenye ryari cyangwa se wafashe icyo cyemezo ryari cyo kuguta noneho ndagiye ngewe? Okay. Nafashe icyemezo cyo kujya mu muziki maze kumenya ko mfite impano. Okay. Hanyuma ngenda rwa rugendo nyine umuntu agenda atarashyikwa hashobora kubonwa. Okay. Nabifashe kera reka ndavuge nko guhera muri 2015 nibwo umuntu nibwo ntangiye kumva ko ibintu nkora nakora naririmba. Hanyuma rero ejo bundi mpura na Irene. Okay. Aravuga ati ibi bintu burya ndabona ari ibyawe kweri. Dufatanye nyine uwo mugambi noneho wo kwinjiramo neza no kuzanira Abanyarwanda ibintu byose mfite. Ubu ni ukuvuga ngo David Rubangura nawe ari muri Emirene Entertainment? No. Njyewe mfite personal manager wanjye yitwa Sinideon. Okay. Ni umunyehorandikazi nawe namuhawe na Irene. Niwe wamumpaye. So niwe dukorana mu bijyanye na management, ariko tuvugishije ukuri ibindi ibikorwa byose by'umuziki wanjye bifite ukuntu Irene abifite mu kiganza cye. Okay. Bakorana bya hafi kuko umuntu arimo aba mu mahanga. So ibyo akora urumva arasapotinga
financially. Okay. Ariko urumva akazi kenshi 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 uramagabo ni ugakora kandi ndayimushimira cyane. So aragusupportinga financially ngirango ni ibintu harushwa kwa urukeneye kuko iyo byose urukeneye studio warukeneye ndirimbo ukeneye amashusho. Icyizere kiri hehe none no kuvuga uti mfite icyizere cyuko nange hari byo ngiye gukora ibyo ngiye guha bari abanyarwanda badukurikiye bikabasha kubasha gushyira izina David Rubangura ku rwego runaka wowe wifuza. Ya rero icyizere ndagifite kandi cyuzuye kubera ko icy'abanyarwanda bakeneye ndagifite niba ari music nziza sound nziza ibyo bintu ndabishoboye kubikora so kwiyemera ariko ngomba kwizera aba ni nabyo tugomba kwiyemera okay so nta kintu ndakora rwose ndatangiye contigo none nka bya bindi byo bita mu kinyarwanda kuroza umuntu aza gasogongera naba ni umusogongero ariko ndaje ibintu byose mfite cyangwa ibyo ndimo gukorera inyuma hariya bigiye kujya biza buri munsi kandi nzi neza ko izina David Rubangura Nizina rigomba kumva kandi rigomba no kwakirwa ariko ni n'umuhanda cyangwa se ni kibuga n'ubundi nacyo gifite amakoros menshi gifite byinshi bikigize ho wabanje kwegera inyuma gaturareba witegura kuza cyangwa juste uravuze uti kamamba yambaye sinzi biri imbere ariko ngomba kuba buriya rero ibintu ari ibyawe kenshi intambara ziba zimeze nka we enjoying the struggles okay iyi bintu ari ibyawe struggle ikubera ikintu cyiza ukavuga uti wow reka struggling kuko impamvu ndi struggling there is something in ari ibintu bibabaje bro ntabwo ngo zishyira hasi umuntu wowe none ko bana ngiye ndazenjoying ariko iyo mbonye akuye ndavuga intu ko bisa kose hari ikintu rero ayo makoros cyangwa se ibintu bishobora kwivanga biruhije nditeguye ubu maze kubona ikindi buri aho maze kubona mu gihe gito gishize cyangwa aho urubona hakira iyo kugira ngo isohoke byari kuko ugiye ukareba interview ya mbere nakoze na Irene nayikoze mu 2020 buri buke hakabaho lockdown ira total lockdown nasohoye indirimbo ejo bundi yego urumva umwaka wose ntegura kuba nasohoka byagenze gute si ni production cyane wowe ubwawe wavuga gutereka nitonde ntegereje no hari habonekaga iki kiriya kikaba kidahari haboneka kiriya kikaba kidahari ubu tugashobora kuba dufite studio ariko ngiye nakora nka product abantu bagashobora nko kuma mashyi ariko nkavuga nti no ntabwo ndaba satisfied reka mbaza nkore neza ikintu numva nshaka cyangwa se hakabaho izindi mpamvu za life zose usanzwe zituma ibintu bidakomeza kugenda gusa nyine music ni fight ni intambara nta pressure ufite nayo mfite tuje cyo kintu kiza cyane cyo kintu kiza kizamufasha twongere dukore impano gatoya asigaye mukaya tujye ku ndirimbo yawe shasha nawe tuyinjira mu rusange okay Amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire niwaretse ngo ndakare cyangwa se ngo nsabirise urukundo n'imbabazi byawe byagumyeho ntawakwiringa ingo akorwe n'isoni uyu munsi umbere y'indi ndirimbo nshya mana indirimbo imvuye ku mutima amarira yanjye natemba njya nkunda amarira njya ndirimba ntabwo arayama umugani amarira ndirimba nayo ibyishimo ibyo nkorera mana sinzi uko nabisobanura amashimwe n'umutima amashimwe n'umutima amashimwe igihe kingana gute ukiri igita piyano piyano nayitangiye niga mu wa gatanu primaire ariko ukuntu nabikoraga hari kera hari ryari ni kera gusa kera cyane ni kera ariko nyine ikintu piyano ikintu ntabwo ugenda umucuranzi ahubwo
nkunda instruments. Okay. Kuvuga ngo jewe iyo mfata gutya nibwo mba numva ndi connected kuri music. Okay. Abacuranzi bashobora kubyumva akavuga ati "Ah, uramuntu arafata mains ibintu bisanzwe bishobora kumusupportinga kuririmba." Ariko ndayikunda niyo instrument yanjye. Ariko nenda byiza. Eh, ni byiza n'ibintu bigomba no kugufasha byanga bikora. Ya. Injire ku ndirimbo yawe rero. Abari yo dukora? Eh, tuyinjwe uretse mu kayandura yikora gatuba. Batubwiye ngo ni ko Contigo. Contigo. Okay. Contigo. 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 Eha rero hari ukuntu eh hari ibintu byinshi mu bijyanye na personality cyangwa na character biba bigoye. Okay. Twese isi yose n'abantu n'imibereho tuba tuzi ko bigoye kubabarira ni ibintu bigoye cyane. Hanyuma rero umuntu ubasha kubihindura umuco ikintu gihora mu buzima bwe ni we udasanzwe. Uwo murongo wavuye bro kuko njye numva indirimbo tu nkagira ahantu mfata ukambwira njye ndi umwanditsi ni nabyo nize nize literature. Okay. So iyo ndimo kwandika mba ngomba kuba nagize inspiration hanyuma nkumva mfite nyine iyo spirit yo kuvuga ku muntu waba ameze gutyo. Rero iyo tubiririmba aba ari message irimo kubwirwa umuntu mu ndirimbo ariko bishobora no kuba intego ku muntu yumvise. Voilà. Akavuga ati ariko iyo ndirimbo umuntu yagira intego yo guhindura imbabazi umuco mu buzima bwe gute. Okay. Hanyuma nawe akarwana no kubikora. Ubona byoroshye? Ntabwo byoroshye. Na gatoya twagize. Uburakari bukuba kure imbabazi wasigisa umuco kwihangana. Sobanururiwe kuri njye nabambeshye bikomeye kuko meze nk'igitabo kinini kirambuye cyanditswemo ibyiza gusa bityo y'umutima. Cyo giye kirambuye ngo ugire gutubutanga ndirimbo ni nziza byatare wandika neza ariko twese tubanze turebe counting gutya gatore ariko njye umuntu yakoze ibintu byiza hano turabishimye kimwe niyo yari bibi twese turabishimye. So harakurikira iki rero cyangwa se amakuru ari kukubwira feedback uri murabona niba bikiri mu nshuti zawe bikiri mu bantu wenda batangiye gutungurwa nawe ubwo bari kukubwira iki njyewe rekarenda ntangire igihe ni nabaye nkugiye hanze cyangwa se nkuyeretse abanyarwanda bwa mbere nkunda kubivuga nzajya mpara mbivuga yewe n'abanyarwanda banshyigikira uko biri kose baranshyigikira mfite abantu bankurikirana kandi bakunda ibikorwa byanjye pe mboneraho no kubashimira ku rwego rwo hejuru bakora igikorwa gikomeye. So kuri Contigo niho navuga. Okay. Contigo ni indirimbo
nshobora kwita integuza ariko uburyo bayifashe nago ari bibi yego barayakiriye barayirebye barayisharinze yaba inshuti yabo bo ntazi njye mbona abantu benshi ntanazi bambwira bati courage turabona nibyawe kabisa wabikora tukuri inyuma rero ndabashimira cyane njye byampaye ikizere bimpa imbaraga bimbwira ko noneho mfite abo gukorera iyo ufite ibikorwa ukagira abo gukorera nibwo bumeze neza sana so courage cyane nanjye ndagushimiye kandi courage kabisa byanga byakunda niba uje nyina tari imwe byo gukandagira mu kabugo tigatari ahantu haratwika ntabwo byoroshye ariko nibuje kabisa uvuga uti umuziki wanjye ngiye kuwuha abanyarwanda byanga byakunda hari ikizere uzatanga icyo cyo ndakikwijeje kuko first kintu mbashoboye kubona kiza kuri wowe wandika neza kandi umuziki urumva ko uzi urumva ko ntabwo ari ibintu uri gushaka nujya mu nzira y'ubukwiriye bizagenda neza hari ubutumwa waha wakubonye bwa mbere nawe ugomba gukomeza gushyigikira wenda uca no kuri social media zawe ubarangire uburyo bashobora gukurikiranamo abantu bambonye bwa mbere ikintu nabasaba niba banyuzwe n'ibyo bambonaho cyangwa babona afite ndabasaba kunshyigikira nta kindi kintu ushobora gusaba abanyarwanda mushyigikire mube hafi mukurikirane ibikorwa byanjye social medias nkoresha ni Facebook Instagram na YouTube byose ni Rubangura David Rubangura David cyangwa se David Rubangura niyo mazina yanjye niyo nzakoresha nihagira abafana hari ukuntu baryoherwa n'ibintu bakaba batuma nshaka akandi kantu ariko naje nkanjye naje ndi jyewe ndashaka kubereka umwimerere wanjye none ubwo ari wowe bazagukunda kurenzaho icyo ndakizi neza cyane reka tugushimire wakoze kandi ikindi gihe ni karibu aha ngaha hano mpageze mu rugo ahubwo